uyu munsi tugiye kwiga ibintu bitatu yemwe mbe uko nagerageza kubyihutisha amafaranga umufuka n'umutima bita bintu mora mbitekerezaho cyane kenshi iyo shize amafaranga mu mufuka hari igihe njya kureba ngasanga n'umutima nawo wagiye mu mufuka wenda niba ari ufite iyo ngezo gusa muzansengere nzayiki ibyo bintu uko ari bitatu amafaranga umufuka ni iki ihe rero mbabwira inshuti zanjye hari igituma umufuka wakira amafaranga ariko ntusiga umutima kuko bibiliya yaravuze ngo kuko aho ubutunzi bw'umuntu buri mwakujuje n'umutima we uzaba uri hehe none uzashyira umutungo wawe mu mufuka umutima we kuwushyira mu mufuka aho uzashyira ibyo utunze niho uzashyira n'umutima wawe ariko amafaranga ni bwoko ki amafaranga ni iki yumvise amafaranga ni ubuhe busobanuro bw'amafaranga utanga njyewe namaze igihe kirekire nshaka ubusobanuro bw'amafaranga narabubuze abantu bagiye bayita amazina menshi amazina menshi bayise amafaranga n'imari ni ubuzima hari n'abagezeho bayita ngo ni amabwiriza shitani bari bafite ikintu cyabagoye ariko aya ni amaki ubundi amafaranga kuki mu byaha Pawulo yanditse ibya 19 bizategeka isi yacu mu rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya gatatu ngo icyaha cya mbere yaranditse ngo ubuhenebere bwo mu minsi y'imperuka hepfo ngo umenye ko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya agiye kubitangira ari ikiza bitera kuko abantu bazaba bikunda icya kabiri ni iki bakunda amafaranga birarira ibindi ndabyihorera bibona batukana batuzura babetera n'abagira urugomo batirinda bikakaza n'ibyigenge n'ibindi n'ibindi ariko namba tu ingengo ya kabiri ingingo ya kabiri bakunda amafaranga kubera iki amafaranga kubera iki amafaranga ubu wadukoresha ikizamini buri wese nazana amafaranga abitse mu mufuka ayashyira ahangaha tuyatombore tuyashyira ahangaha tuyashyira aha ku meza buri wese azana umubare azi twarangiza kuyakusanya tuyarunze hano ku meza tukongera tugatora umurongo tumwongere mutore umurongo rero maze buri wese ashyikire ayo yashyizeho aya mafaranga yagukwiye aya mafaranga uko muri kuyareba yadukwira ntabwo yadukwira rwose kubera iki ubundi amafaranga yageze ku rwego rw'aho isi yose ari bwo buzima buriho niyo turya niyo tunywa niyo twambaye niyo turyamamo niyo turaramo niyo tugendamo niyo duhabwamo niyo turwariramo niyo tubyariramo akantu kose kari kuri iyi si kariho kubera ko amafaranga ahari vuga butumwa ryiza ku isonga ntabwo ryaje ku isonga ridafite amafaranga ntabwo byashoboka
ibi byose mubona kugira ngo ibiteraniro ribeho byatwaye umutungo witwa amafaranga amafaranga yashyizweho inshuti zanjye amafaranga ni ingenzi mu ngo zacu arakenewe nubona amafaranga mu ntoki ugiye kuyashyira mu mufuka nubibonera umwanya ujye ubanza kubwira Imana uti ndagushimye Imana aya ni amafaranga umbaye nayanjye ariko si ubundi nayawe aya nayanjye aramuramuka ngaye si ukuyanyuzamo gusa akagenda hari ikindi gikora ariko akavaho asa naho ahumurije ibyiyumviro byawe kwa muganga ni amafaranga mu nzira aho tugenda amafaranga aho twicara amafaranga leta ikeneye amafaranga akantu kose ko kuri iyi si gakeneye amafaranga nta mafaranga ubonye ubuzima bwakugora umunsi umwe twakoze urugendo rurerure cyane twaraye muri bisi tugenda buraca mu gitondo turakomeza urugendo twambukanye igihugu cya Uganda n'imodoka tugenda burongera bugomba kutwiriraho mu kagoroba twari tugeze aho tugomba gucumbika n'abagenzi banjye twari kumwe dushonje tunaniwe umuntu wese yumva ikintu cyose cyitwa icyo kurya yakirya rwose batujyana mu nzu bakiriramo abashyitsi turambika ibikapu aho batweretse nari nicaye n'abandagaye rwose nananiwe pe mu modoka naho harananiza cyane mugenzi wanjye twari kumwe rero we yari ari gukebaguza ari kureba aho twicaye numva ari kumbwira ati uza amagambo nsomye hariya tigwa iki ati burya hariya baranditse ngo birahera huri ati ibyo kurya bagiye kuduha niho barahera ati dore aho babyanditse hariya ntibiri hehe yumvaga ikintu cyose ari icyo kurya babyanditse hano inyuguti nziza cyane birahera huri n'ubuye amaso ngiye kuhasoma yirengagije ko twarenze imipaka myinshi agira ngo ziriya nyandiko ziracavuga ikinyarwanda ni koko byari byanditswe ngo birahera huri ariko nje nagiye gusoma nsoma mu rurimi rwaho nsanga biranditse ngo birahera huri we yasomye ngo birahera huri ariko nsanga handitseho birahera huri urasema inshuti zanjye naho bavuze ngo niba nta faranga nturya batubwiye ko muri iyo nzu uryamo wese ari ufite ifaranga noneho yasomye ngo birahera huri kandi banditse ngo birahera usire durye usiguse muri ndani usipate chakula hapa usitafune ntukoremo nubona banabizanye si ibyawe kuko utabyishuye ngubwo ubuzima turimo nubona ugize ucutamira aho uri hose muri uyu mujyi wa Rubavu uzabutamiye igiceri nukaraba amazi uzabukarabya ibiceri nubona amafaranga uzabubonye ikigeragezo kigushungura kikuzunguza kigukenyeza ibitagukwiye
ntabwo nabona umuntu ufite amafaranga amuhagije harayo je nifuza kugira ngo abantu bayagereho bariba abandi bakabeshya abandi bakica abandi bakage bakora ibyaha byinshi ngo bagere ku mafaranga nigeze kubona amafaranga atangaje mbonye amafaranga antangaje kabiri ubwa mbere nagiye kuri banke yitwaga bese ubuyobozi bwa Firidi bumbwiye buti genda ufate ngisheke genduza n'amafaranga yo guha aba bakozi bafata ibitabo baje mu mavuna buri wese yabonye ibimukwiriye bamba sheke yanditseho miliyoni imwe n'ibihumbi 700 ndayirukankana ndayandika ndandika bya bindi bavuga ndayisinya nirangije nijyana kuri gishe ndasezeka ndahereza umukobwa arayireba arayaba nimero zayo aja kuri konti yayo amafaranga arayabara ayabarisha kamashini icyo gihe nibwo inoti z'ibihumbi 200 zari ziri kuza ziri mu mabanki ahantu hose bari kuzitanga maze umudamu mu kuyabara abara nk'uko asanzwe abariza igihumbi abara nk'uko asanzwe abariza igihumbi nanjye ndeba ku note ari kubara 25 25 arafunga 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 uko ahuriza muri ambara aje arambereza ndagenda ngeze ku rusengero rwa Kigombe aho abakozi bari mbashyira ku murongo mpamagara izina ku izina wewe sinya sinya dutera vivi amafaranga bagenewe miliyoni imwe n'ibihumbi 700 mba ndayirangije ndenge mu mbaraje nsanga harimo ikirundo cy'amafaranga ndayabara nsanga ni miliyoni imwe n'ibihumbi 700 aya naya aya mafaranga nayange muri kumbwira ngo umutima wa mbere wambwiye ngo nayange nayawe igisubizo gihita ngo ya nayawe ariko reka mbabwire uwo mutima wihutira gusubiza inyuma yawo hari umutima w'Imana wo gutsinda ariko ubundi saa yawe ariko ubundi dore ntabwo ari ayawe ahubwo nta mugore yabaze nabi none si niho babimuteye urujwi runini ese niho muteye ikintu kiri guhinda yabaze nabi si ibyo wabimuteye ariko icyabimuteye kiracyariho mu nshamake urugamba ku mutima rwatangiye kandi mu nshamake burya Yesu atuba hafi iyo turi ku rugamba atuba hafi hari ikintu nibutse yavuga ngo Imana aya mafaranga ni inyajyana ntabwo nemara n'iminsi itatu ntayarangije ariko uyu mutima nzawubana imyaka ingana ese nje ubwanjye kuzakusanya miliyoni imwe n'ibihumbi 700 ndayibona bizanyorohera nibuka ko narangije imyaka kuva ntangiye kumenya ubu butumwa w'adivantiste muri 82 maze kwemera 1982 ngeze muri ritorero nkiri umwitegura hari ibyigisho bikomeye hari icyigisho nahuye nacyo kivuga ngo umunyabyaha nagarura ingwate n'ibyo yibye agakunda Imana n'abantu azamenya ko avuye mu rupfu ageze mu bugingo niba uko ukunda gusubiza ibyibano bigora niba uko ukunda kujya kwaturira umuntu icyaha no kumusaba imbabazi bigora kandi nkaba narasomye ngo nta n'umwe
amarembo y'ijuru azakingukira atarabikoze. Nta numwe amarembo y'ijuru azakingukira atarabikoze. Nubwo amaraso ya Yesu yaducunguye ibyaha ngo ntabwo dukuraho inshingano y'ibyo tugomba gukora. Mbitekereje nibutse urugamba nabayemo imyaka 7 yose ikarangira. Kugeza igihe bampindura umusazi ngatanga umutungo iminane yo kwa data ngayisinyira nkayishyiramo imyenda y'abantu nari nibone nagiye ndariba ndariganya. Ndavuga nti Mana nakunesha igishashi abantu babonye nacecetse ndongeye kuvuga naho ndi ku rugamba ruremereye cyane mfite urusyo rwa miliyoni 1,700,000 ku mutima. Igishashi ndakigendana mu mujyi ndi gucika intege. Burya se uri kugira ngo ndi kugenda ngo utarwaye ndi kugenda ngo urwaye. Umugore yanjye arageze tu bampingutse muri bare bamfashe akanimero mbagiye kwicara aho ndakurikirana n'abandi mbagiye kuri yagishe atugarutse mu biki wa mugabo kimva rero madamu ati mu mafaranga wampa nasanze n'ikibazo nari nitsa ntiyambaza ngo ni ikihe ahita mvuka ufite ubwonko buzima wakigaho uri muzima ngiye kuvuga nti nyabuna ndi muzima ahamagara umusekirite sekirite ntabara nkize umurwayi hano ya sekirite yihuta agira ngo nuje kumwambura aba yangezeho akurura hano inyuma ati haguruka ndahaguruka gisubira inyuma agiye kunjyana nabi n'indembo asanga nambaye karuvati ari igengesera abonye karuvati mu gituza burya aka gatambaro ntacyo gatwaye ari igengesera ansubiza inyuma ati wakwigira inyuma ko ikibazo ufite kitarakemuka. Numva n'abandi twicaranye nk'aha batwiga ngo tunge ngo abantu batagira ubwenge ngo yajyanye amafaranga arenga agaragarutse ngo yagize ibibazo mu mafaranga ibyo sibibagaho muri banki ngo ntabwo bibaho. Ndahagarara kukingira muri banki umusekirite ariko noneho ambaho abiruhande ngasuma ngo nsubireyo. Uwo mugore akandeba agahamagara umusekirite ati uwo mugabo ntagaruka aramutse agarutsa sekirite oya ngo madamu ngo ntabwo aragaruka ambaho ariko uko aniho urugamba ku mutima rwahinduye ipaji ubu kandi ntiwanesheje ubu kandi ntiwatsinze wakwigendeje ariko singavuga nti nimara kugenda amaherezo w'uriya mugore araba yayo. Igihe cyo kurira n'ikigera Imana ntabwo iramwumva ikareba n'icyabiteye. Nkomeje kubaho ngira amahirwe manage w'iyo banki hari ikirahure yari ari kutureberamo azaje gukemura ikibazo yabonye araza arabaza sekirite ati ikibazo cyabaye ni iki ati uyu mugabo niba ufite ibibazo guteza ibibazo angana niba ufite ibibazo guteza ibibazo angana byagenze bite. Wa mugore aba ari gusubiza ati uwo twamuhaye yazanye sheki tumuha amafaranga arayajyana none ngo yagera yabahaniye ngiyo none ngo aragarutse ngo yagize ibibazo ngo mu mafaranga twamuhaye ati urumva twamwakira dute ati nibyo ati mwese abaturage bose batangira kumfatira imyanzuro ati ubwo ni kwa kubura ubwenge manager atangira aranyigisha ati kariya gatable kariya kabaho kari imbere yuriya mugishije wacu nako kubariraho amafaranga ukayajyana uyamweretse ko uyajyanye ko yaguhaye ayukuri niba wayasohokanye ukayagarukana ukagaruka nta burenganzira ufite bwo gukoroka muri banki. Mwese abari muri banki muri kubyumva ngo turabyumva turabimenyereye ahubwo uwo nguwo sinzi uko atekereza twebwe twarabimenyereye twese ubwo najunjamyega bari kunshira urubanza
ngahorero reka mwese mwumve ikibazo afite tugikemurire hamwe mwese muje mugenda kunama tumuhaye umwe ruga ati mwe kudukereza inama turazize wa mugabo we ikibazo kiwagize muyobozi naje ari gufata amafaranga y'abakozi nazanye sheke ya miliyoni imwe n'ibihumbi magana arindwi amafaranga nayatwaye ngeze iyo ndabara nyahaye abakozi nsanga amafaranga nagomba guhabwa bayakubye kabiri bampaye miliyoni eshatu n'ibihumbi magana ane none ngaruye miliyoni imwe n'ibihumbi magana arindwi niyo mungira kunyirukanana ngo ye injereri ngo tu maze niba harabayeho umwanya wo kunduka noneho abandi bo muri banki bose babaturage barantutse baramvuma baturaga kudakizura igicucu cyo mu kaya karere we umugabo umwe yarahagurutse arira yikoreye amaboko abwira imana ngo mana we nkanje wambaye iki kuko utamba ibisubizo ngibi kubona nimeye nabi none amafaranga ukwehereza ibirimo arima ubu ariko mana watu bose barandeba bayingura pfuhagaze mbabwire inshuti zanjye ntabwo napfuye mpagaze ahubwo mpagaze imbere y'ikaruvari wa mugore ntiyari agishobora no kumenya aho umuryango wagishe uri naramurebye mbona amaso yatukuye mbona ari gutitira manaja wa banki ati mada gusubitse gutanga amafaranga wowe wa mugabo we uri muntu ki uri iki jewe ndi umudivantiste w'umunsi wa karindwi ikibazo gikomeye yambajije kirananira mbese abadivantiste bose bameze nkawe umunwa ndawuhanagura nashinge mu rwarwa ndahanagura ku munwa sindamusubiza ntabwo namushije kuko ntabwo gukiranuka kwanjye guhagarariye idini ntabwo nari ndamubwira ngo ntaho ute naramubwiye ngo icyakora abana b'imana bose nuko bameze nshuti zanjye mbese amafaranga iyo tuyabonye aho tuyabonye tubyifatamo dute umudamu w'umukongomani avuye muri Kamanyola naje mvuye Bujumbura i Burundi twahuriye mu Bugarama dusanga tagisi yadusize dufata dukodesha akavuga ati hamwe n'abandi bakongomani bari bari kumwe nawe ngo katugeze Rusizi dufate tagisi tuzane i Kigali tugeze hariya Rusizi Kamembe dufata bisi itugeze i Kigali ariko umudamu turicarana w'umunyagasuzuguro munini cyane ufite amafaranga menshi byaragaragaraga no ku myambarire no ku minwa no ku nzara ahantu hose hari amafaranga turaza umuhanda wose tunyira ishyamba Nyungwe yose ni ndende turaza ya Nyamagabe ngabi Butare ngabo Nyanza yose turaje tugeze muri Nyanza mu mujyi wa Nyanza hari ahandi imodoka zahagararaga hitwa buri kwa hagi abantu bose bakavamo bakajya kurya ibiryo njyewe rero sinjya ndira muri tagisi nsigaramo nicaye mu njyenyine
mudama arambwira ati nipitije we yari yicaye ngo cyanje kwitirisha birindura amaguru aragenda imyenda iri kumucika iri kugwa hasi bitenge n'iki acururuka muri bisi mbona inyuma y'ibitenge bya hari gukumbagara agasakame kanini ko yari akeneye kavuyemo ariko mereza rigendera amaze kugenda mbona abahungu bari kotse inyama nka hariya bari gusubagiye gusuma kuza kureba ibyako gasakame ka kumbagaye hasi inyuma ya bisi eh kireka da umuntu wo turi kumwe muri bisi yatakantu barabakagashikira oya mba ndabatanze ndamanuka ndagafata henga rero ngeremo amatsiko rero namwe murayazi amatsiko aba yangezeho iyo kamera ndayifite y'amatsiko mba ndagafunguye yewe mana inote z'amadorari z'ijana gusa ijana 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 kuzuye no hejuru mfata marete yanjye nari mfite nkuramo inimero ndayifungura agasakame ngafungiramo nshyiramo inimero ndafunga ndihorera katurebe amaherezo y'ibi bavayo igihe gitubutse kigeze yaje afite imishito y'inyama zigera mu munani aza ari kurya inyama ndamutambutsa arongera aricara imodoka iragenda ararya uwo tugera mu ruhango akizirya tuba tugeze mu mujyi wa Muhanga barazimaze arajugunya agati mu muhanda azirangije arasinzuye ngabo kamonyi yose ti w'amakorosi ngabo kamuhanda hariya mu tugiye kwinjira rugenzi turayirangije twinjiye Nyabarongo umugore arasinziye twinjira Nyabugogo asinziye ndamuvuga ni aya mafaranga namaze kuyatsinda sinda yamuha atari yamenye Imana ndamumenyesha Imana tuba turatandukanye umwe uva muri bisi umwe aja muye nawe baja aho iza Kampala ziba baja muri Rinya Kampala nanje nja muri Rinya Musanze nja gukatisha muri Kigali Safari nawe azaja muri Jagwari henga gereyo rero ashaka ibyo yari akenyeye iyo byagiye uwo yituye hasi yicaye ararira akuba amaguru hasi nk'umwana abamukikije bari kumureba ari kurira mu giswahili ari kuvuza karuru abantu bose baramuzenguruka n'ababagenzi be b'abakongomani bari bajyanye Kampala bari kumureba baca kabisa kabisa kweli shida hii hatuna dawa hatuna jibu bose bari maze gukatisha mfata urugendo n'agasakame ngafashe mu ntoke ndagenda no hahandi aho bari bamuzengurutse nahise menya ikibazo kihari kari wa mugore nshamo hagati ndinjira ku rubuga imbere ye madamu n'amarira menshi ngo amarangi ku munwa ibyo mu kanwa ibyo mu maso ibyo mu mazuru byari byahuye byari byahuye nta no kureba byamunaniye maze muhamagaye abona umuntu umwitayeho andamburira maso n'amarira atangaje agikubita amaso kagasakame yewe tata aravuduka aransimbukira arankukumba ino mu bitugo arahurutura akukumba kagasakoshi ke akabumbatiza hano mu gituza habe no kumbamo urupfumu habe n'urutoboye ndamureba nta nubwo nari mbitekereza ngo arambaho iyo bishaka ninda yayora kweri uko mutoto wa Mungu kabisa ubwo yari yaje
ariko bona yicaranye n'umuntu w'Imana ko yansuzuguye nibwo yamenye ko umuntu w'Imana afite agaciro gakomeye mbese twebwe tugeze ku mafaranga yaba yacu canga yabandi tubyifata mu dute nubwo amafaranga ari igisubizo cy'ibintu byose hari ibyo atatumariye amafaranga yakubakira inzu nziza agasiga amarangi ukagira igitanda cyiza ariko igitanda cyiza waguze ntabwo cagura ibitotsi wakiryamaho ukarara unari kureba wakubaka inzu nziza yemwe nta mvura yayihangara n'imitingito hari ntiyayishobora ariko ntiwabona amahoro yo muri iyo nzu ntiwayaguriramo waje kwivuza mu bitaro byiza ugasimbuka iby'igisenyi na rubavu ukarenga ibyo muri ruhengeri ukaja muri Faisari ariko muri Faisari imirambo iri kuvamo buri munsi nta buzima burimo amafaranga ntiwayagura umutekano umutima wawe amafaranga mureba turi gukukumba turi kurunda nibyo tuzayakoresha byose byote bizasigara hano kuri isi nabonye abakungu benshi bapfuye nta n'umwe bahambanye n'igiceri cy'ijana umwe niwe nigeze kumva mu mahanga ngo kubera ko yari umukire utangaje ngo bamuhambanye bamushinguranye miliyoni ngo miliyoni y'amadolari ngo ayigire impamba ariko iyo mva abapolisi n'abasirikare bayirayeho ntibari bari kurinda uwo murambo bari bari kurinda imari irimo bidateye kangahe aho bamushinguye hari haramenaguritse barahatabuye niyo baguhambye mu isanduku y'igitangaza buno bakagenda ejo mu gitondo isanduku ntayo uzasanga bazaje kuyikuramo ko bayishakemo amafaranga aho isi yacu igeze ntaho ngaho njya nshyira amafaranga mu mufuka nti aya nzayarinda azamaramo igihe ariko icyumweru ndikije kirangira ndakuramo ijana igihumbi bitatu tumenye iyo yagiye hari n'igihe utegeze ngo bayakwibye ko ubu ntibayanyibyera kubera ko yo ubwayo ari ijyana ntabwo amafaranga nubwo afite ako gaciro kose afite n'ibyo byose akoresha abantu amaherezo yayo azaba mabi mwene data nahaye kunsomera amagambo somera amagambo ari mu gitabo cy'imigani imigani 16 umurongo 16 imigani 16 umurongo wa 16 ubwo nerekeje ku musozo ejo tuziga ikinyoma mu kimwara ikinyoma mu kimwara imigani 16 umurongo wa 16 aravuga ngo kubona ubwenge ni byiza cyane kubona ubwenge ni byiza cyane kuruta kubona izahabu kuruta kubona izahabu ni ukuri umuntu yahitamo ubuhanga kurutisha ifeza nziza kandi umuntu w'umuhanga yahitamo ubuhanga kurenza ifeza imigani 22 umurongo wa mbere 22 umurongo wa mbere aravuga ngo kuvugwa neza biruta ubutunzi bwinshi kuvugwa neza byaruta ubutunzi bwinshi no gukundwa kuruta ifeza n'izahabu kandi no gukundwa byaruta ifeza ndetse n'izahabu ngibyo ibintu by'agaciro amafaranga wayagura ibintu byinshi wagura ibintu bikomeye abantu bakagushima ariko hari ikintu utagura abaroma 6:23 mu isoko ntiwagisangamo abaroma 6:23 mu isoko ndi wagisangaho
kuko bihembo by'ibyaha rupfu twari bihembo by'ibyaha rupfu ariko impano y'Imana n'ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo ariko impano y'Imana n'ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu akiguzi tuzagura gakiza impano y'Imana cyakora ibihembo by'icya n'urupfu abanyabyaha bazabihemberwa ibyo bakoze abanyabyaha kuko barakoze ibyaha bakoze ibyaha ariko bakiriye ubuntu bw'Imana impano y'ubuntu bahawe ntibazahembwa n'ubuntu bazagirirwa cyuzi zanjye none niba tutagura agakiza abaroma gatatu murongo wa 23 kugeza 25 nabyo ntiwabigura gatatu 23 kugeza 25 aranditswe ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana ahubwo batsindishijwe n'ubuntu bwayo ibahereye ubusa oh yabiduhereye ubuntu twaratsindishijwe kuko gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo kandi gucungurwa kwacu kubonerwa muri Kristo Yesu honyine ni Imana yashyizeho kuba impongano y'izo uwo ni we washyizweho ngo abe impongano y'ibyaha byacu kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kugira ngo Imana yerekane gukiranuka kwayo kwayiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe yarabyirengagije ibyaha twakoze tukirinjije ubwo Imana yabihanganiraga ubwo Imana yatwihanganiraga ntabwo ibyabereye karuvari wabitangira amafaranga kuko hari ikintu kiduhumuriza hari ikintu kigomba kuduhumuriza twebwe abariho muri iki gihe Imana yatanze isezerano rikomeye rihumuriza umuntu wese wicaye muri uyu mugabane twicayemo n'abatari kuhavanga Yohana Yesu yarabivuze Yohana arabyandika Yohana 14 umurongo wa 1 kugeza wa 3 n'amagambo buri muntu wese ufite Bibiliya azi mu mutwe ngo imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere kimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere mu rugo rwa data harimo amazu menshi kwa data hari amazu menshi iyo abadahari mba babwiye iyo atahaba ndamama nababwiye ubu ngiye kubategurira ubu ngiye kubategurira hanyu kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu kandi ubwo ngiye gutegura hanyu nzagaruka mbajyane iwanjye ngo aho ndi namwe muzabeye iri somo ryo ryatumye b'umudivatisi w'umunsi wa karindwi kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagenza nde nzagaruka mbajyane niba hari ikintu ntegereje kinteye gutegereza ni isomo ngo nzagaruka mbagenze mbacyani wanje ngo aho ndi namwe muzageze mute musabeyo hahandi babaririmbyi baburirimbye ngo aho niho tuzavuga ngo noneho aha ni iwacu aha ni iwacu nta mafaranga azabakeneweyo kuko amafaranga bidatinze agiye guta agaciro n'iki kiza yatesha agaciro nshuti zanjye Luka 21 murongo 25 kugeza 28 na 30 Luka 21 umurongo wa 25 kugeza 28 n'umurongo wa 34 hari amagambo akomeye cyane ngo kandi hazabimenyetso kuzona ku kwezi kandi hazabimenyetso ku izuba no ku kwezi no ku nyenyeri kandi no hasi amahanga azababara kandi no hasi amahanga azababara bumirwe bumvise inyanja n'imiraba n'umuraba bihore bumvise imiraba n'inyanja bihore abantu bazagwa igihumura n'ubwoba abantu bazagushwa igihumura n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba no kwibwira ibyenda kuba kuba mwisi kumwisi kuko imbaraga zo mwijuru zizanyeganyega mwijuru hazanyeganyega ubwo nibwo bazabona umwana w'umuntu aje mu gicu nibwo bazabona umwana w'umuntu ari we Kristo aje mu bicu afite imbaraga n'ubwiza bwe azaba afite imbaraga n'ubwiza bwe nuko ibyo nibatangira nibitangira kubaho muzo maze rero rwa rukingo rwacu twize cyagiye ibyo nibitangira kubaho muzararame muzararame nguburi mitwe yanyu nguburi mitwe yanyu kugutumura kwa kuko gucungurwa kwa gucungurwa kwanza kwenda gusohora uzaba kwenda gusohora ibyo byose nta na hamwe muri uyu murongo isi ni itigita ibintu bigakomera nta uzasuka y'amafaranga imigani 11 umurongo wa 4 amafaranga ntacyo yakumarira igihe ibintu byakomeye igihe imitigita yabaye ye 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 ye
ubutunzi ntacyo bumara ku munsi w'uburakari ubutunzi ntacyo buzamara ku munsi w'uburakari ariko gukiranuka kudukiza urupfu ariko umukiranutsi azaruka ku rupfu nshuti zanjye nubwo amafaranga twayahaye agaciro tukayazamura hano kuri ingingo y'agakiza hano kuri ingingo y'imperuka amafaranga ataye agaciro icyo Ezekiel yavuze Ezekiel 7 nisigaje isomo rimwe Ezekiel 7 umurongo wa 19 Ezekiel 7:19 icyo gihe amafaranga azaba afite akahe gaciro Ezekiel yatumwe na mwuka y'Imana Ezekiel 7:19 aravuga ngo ngaho twumve bazajugunya ifeza yabo mu nzira bazajugunya ifeza yabo mu nzira n'izahabu yabo izababera nk'ikintu cyanduye n'izahabu yabo n'ifeza izaba ikintu cyanduye ifeza yabo n'izahabu yabo ntabwo bizashobora kubarokora ntibizabakiza uburakari bw'Uwiteka ntabwo bizahaza ubugingo bwabo ntibizahaza ubugingo bwabo namara yabo ntazeguka kuko yababereye igisitaza cyo kubagusha mu byaha baguye mu byaha byinshi kubera ifeza iyo umuntu abonye amafaranga icyambere ngo ni ukubanza yareba ngo icyambere ngo ni ukurya neza akubaka igitangaza maze abagore bose b'inzobe n'abirabura n'ababyibushye n'abananutse akumva nabi bafite uburenganzira ngo arabaha amafaranga byabagushije mu mitego abatarabayo maso ntabwo umunsi w'uburakari bizabasha kubarokora inshuti zanjye isomo risoza riri muri Yesaya 2:17 kugeza 21 abishingije ku mafaranga bazamwara bazamarwa n'ubwoba ntabwo amafaranga yagukiza ubwoba hari abantu tubaga tujyanye mu nzira bagiye kurangura bari kuvuga iby'imari maze ikimodoka hari ikimodoka zigomba kugongana kikikubanura bose ukumva ngo Yesu we hari umudamu twavanye Amsterdam turi mu ndege imwe yari umurusiya akazi ye twicaye afite ubwibone nkubwire mbese afite ubwibone no kuba twicaranye biri kumugora turajyana maze indege igiye gusubira ku kibuga cy'indege batubwira itangazo bati uzi gusenga wese nasenge amapine yanze gufunguka indege irakubita agatima hasi cyangwa igwe mu nyanja turayikatishiriza mu nyanja numva umugore ati atangira kuvuga ahamagara Bikira Mariya madamu Bikira Mariya arakumarira iki isaha ya Bikira Mariya ko yakize ntabwo ibiganza bya Bikira Mariya bibasha kutangira iyi ndege umuntu wari urimo wese mbona amasara ya kutasimbuka se ko nta mitaka yarimo ngo wasimbuka gateri ya gisirikare maze buri wese ahebera urugwaje ku bw'amahirwe Imana ifite uko itabara numva ikintu kiraturutse ngo pi ngo muhumure ngo birafungutse hari imbwa yahagurutse hariya muri Etiyopiya irimo abakozi b'umuryango w'abibumbye baje mu nama hano i Nairobi binjiramo na mamarete n'ibyishimo umwe yarasigaye imaze guhaguruka asigara ari kurira ariko reka mbabwire indege irangije umwanya imaze gutumbagira ikirere irasinda hari igihe indege zisinda irasinda ibyo umupilote yari gukora radari kamera zimiye ntongeye kubona no ku kibuga cy'indege irasinda irizunguza gusa igikubite mu ndege rero nta kurokoka kubagamo kira mutu ni kufata nta kindi kiba gisigaye wa mugabo wari uri gukaka wari ukurega iyo kampani ngo iramusize ngo imutesheje kujya mu nama abapolisi baramugwe bati ngwino urebe amapica dufite hari byabaye
baba ndi bose rukwibwira ko mwari kujyana nta numukiri ku isi byaranye Yesaya tiki Yesaya kabiri umurongo wa 21 numwe aravuga ngo bajye umurongo wa 17 kugeza 21 numwe umurongo wa 17 nuko agasuzuguro k'abantu kagashirwa hasi no agasuzuguro k'abantu kazashirwa hasi nubwene bwano bw'abantu buzacishwa bugufi nubwibone bw'abo buzacishwa bugufi uwo munsi uwiteka niwe uzogezwa wenyine uwo munsi uwiteka niwe uzogezwa wenyine ibigirwamana bizashiraho rwose downless ibigirwamana byose bizajya hasi bizakurwaho abantu bazinjira mu buvumo bwo mu bitare ngo bazinjira hehe mu buvumo bwo mu bitare no mu nzobo no mu nzobo bwo mu butaka ahita bazakwirwamo sira bare bafite harinda ngo bise za ajya ngo kuri zande mama ariko noneho ndazibakiwe ko zitwa ngo iki hari zitwa za nyakuwaha hari agasozi k'indatwa hari za gasozi k'indatwa no kubungabinga ibidukiki ngo yabungabunze ibidukiki abirunda mu nda ntabwo wabungabunze ibimukikije azakwimba mu rudobo ayo ubusaba azaziseseka ayubusaba zazisesekamo inda zizakwirwa mu nzobo bari kwiruka soma numve abantu bazinjira mu buvumo bwo mu bitare no mu nzobo zo mu butaka yego uwiyitinyiro cy'uwiteka n'ubwiza bw'icyubahiro cye yes ubwo azahagurukana imbaraga aje guhindisha isi umushyitsi umunsi abantu bazajugunya ibishushanyo byabo bisengwa bazabijugunya ni feza ni feza gifeza ni byiza zahabu byacuriwe gusenga ibyo basengaga buri munsi babijugunyire imbeba ayibse n'ubuturama imbeba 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 rizasigara ku ya kontabilita imbeba baje kwihisha mu buvumo bwo mu bitare eh baje kwihisha imbeba izasigara ku kontabilita agacura makari kurambura hama babagacye kati eh aya nanga ndi sasira amadorari ndi kwikira makungu mayi umusungwe byabayeho ndi hano mu gihugu cy'abaturanyi hafa igihe hari ifaranga yitwa nuvu zayire nari umuforoderi hano muri kongo gihe nari umuforoderi hano muri kongo ariko umunsi umwe twahuye n'uruva gusenya twumva kugira ngo ugwe twikoreraga amafaranga mu dufuka amanuvu zayire ni inoti ya miliyoni isi twikoreraga amafaranga umunsi umwe tuyikoreye ndibuka ndikwerekera irucuro ngeze ahitwa i Burayi ngo tugiye kurangura tugiye i Burayi twagomba no kugera ahitwa muri za kiwanja turi gushaka imana itangazo ryavuye Kinshasa mu gitondo amanuvo zayire yose yataye agaciro n'ibikwangari amabanki turayasaba kurindira indege zirazana amafaranga mu mabanki yo gukoresha ayandi yose uyafite ayate ahageze ewe tata ukayasuka hano uri kurira undi uyagezeho nawe akageze ate akayayo yamara kumva itangazo nawe akayata uyu muhanda wuzuye mama he akanga ariko amafaranga ku munsi w'ikigeragezo azata agaciro nshuti zanjye hari isomo ry'ibyiringiro kimuhagarika imitima yanyu nizere imana nanjye munyizere kwa data ariyo amazu menshi iyo abadahari mba mbabwiye kandi kuko ngiye kubategurira hanyu ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane iwanjye ngo ahondi ntabwo muzabiyo nibangahe bavuga bati imana ishimwe ku iherezo ry'ibihe nyir'ibihe yaduhaye isezerano ryiza ngo aho ari tuzabeyo nawe turashaka kumuba kubana nawe kandi ngo iryo sezerano rizasohorezwe mu mibereho yacu aho ari natwe tuzabaye nawe iteka ryose ibiganza byanyu hejuru mbere umwami imana kandi data wa twese atubashije kwitegura no kumaramaza mu mitima yacu kubwa Yesu umukiza wacu.